Ibarura igice cya 32. Abahawe gakondo iburasirazuba bwa Yorodani. Abarubeni n'Abagadi bari batunze cyane, babonye inzuri nziza zo mu ntara ya Zeri n'iya Gileyadi, basanga Musa n'umutambyi Eleyazari n'abatware b'Abisiraheli, barababwira bati, Uhoraho yahaye Abisiraheli kwigarurira umujyi wa Taroti n'uwa Diboni n'uwa Yazeri n'uwa Nimura n'uwa Heshiboni n'uwa Eleyale n'uwa Sibuma n'uwa Nebo n'uwa Bewoni. Igihugu iyo migi irimo gifite inzuri nziza. None rero nyakubahwa, kubera ko dufite amatungo menshi kandi niba bikunogeye, uduhe iki gihugu kibe gakondo yacu, twe kuzambuka uruzi rwa Yorodani. Musa abaza Abagadi n'Abarubeni ati, mbese muragira ngo bene wanyu bajye ku rugamba, naho mwebwe mwisigarira ino? Kuki mushaka guca abandi b'Isiraheli intege, mubabuza kujya mu gihugu Uhoraho yabahaye? Ibyo nibyo baso bakoze ubwo nabohereza gutata icyo gihugu turi Kadeshi Barineya. Baragiye baragitata banyuze mu gikombe cya Eshikoli, ariko bagarutse baca abandi b'Isiraheli intege, bababuza kujya mu gihugu Uhoraho yabahaye. Uwo munsi Uhoraho yararakaye maze ararahira ati, aba bantu bavuye mu Misiri banze kunyoboka. Niyo mpamvu kuva ku bafite imyaka 20 n'abayirengeje, nta n'umwe muri bo uzagera mu gihugu nasezeraniye Aburahamu na Izaki na Yakobo, uretse Kalebu mwene Yefune w'Umukenizi na Yozuwe mwene Nuni, kuko banyobotse badashidikanya. Uhoraho yarakariye Abisiraheli cyane, abazereza mu butayu imyaka 40, kugeza igihe bamucumuyeho bashiriye. None namwe mwafashe imico mibi ya baso murabakurikiza. Mugiye gutuma Uhoraho yongera kuturakarira. Nimumugomera azongera tuzereze mu butayu, namwe mube mutumye turimbuka. Abarubeni n'Abagadi basubiza Musa bati, reka tubanze twubakira amatungo yacu ibiraro, kubaka n'imigi yo gutuzamo mu miryango yacu, tuyizengurutse inkuta zo kubarinda abanzi. Hanyuma tuzafata intwaro tujye imbere y'abandi b'Isiraheli, tubageze aho bazatura. Ntituzasubira mu ngo zacu umw'Isiraheli wese atarahabwa gakondo ye. Ntituzagira gakondo hamwe nabo hakurya ya Yorodani, kuko tuzaba duhawe iyacu hakuno iburasirazuba. Musa arababwira ati, ndabyemeye muzabigenze mutyo. Muzafata intwaro mutabare muyobowe n'Uhoraho, mwambuke Yorodani mu murwanire kugeza ubwo azatsinda abanzi be, akigarurira icyo gihugu. Nimubigenza mutyo, muzaba mushohoje inshingano z'ibyo mugomba gukorera Uhoraho n'abandi b'Isiraheli. Bityo muzashobora gusubira mu miryango yanyu, kandi Uhoraho azabaha iki gihugu ho gakondo. Ariko nimutabigenza mutyo, muzaba mumucumuyeho kandi ntimuzabura kubihanirwa. Ngaho nimwubakira b'imiryango yanyu imigi, n'amatungo yanyu muyubakira ibiraro, ariko ntimuzabure gusohoza ibyo mwasezeranye. Abagadi n'Abarubeni babwira Musa bati, databuja, tuzabigenza uko bitegetse, tuzasiga abana bacu n'abagore bacu n'amatungo yacu yose mu migi ya Gileyadi. Natwe databuja, nk'uko wabivuze, tuzafata intwaro tujye ku rugamba tuyobowe n'Uhoraho. Musa ategeka umutambyi Eleyazari na Yozuwe mwene Nuni n'abatware b'imiryango y'Abisiraheli ibyerekeye abo bantu, agira ati, Abagadi n'Abarubeni nibemera kuyoborwa n'Uhoraho, bagafata intwaro bakambukana namwe Yorodani mu kwigarurira igihugu, muzabaho intara ya Gileyadi ho gakondo. Ariko nibatabikora batyo, bazahabwe gakondo hamwe namwe mu gihugu cya Kanani. Abagadi n'Abarubeni baramusubiza bati, nyakubahwa, tuzakora ibyo Uhoraho yadutegetse. Tuzafata intwaro twinjire mu gihugu cya Kanani turwanirire Uhoraho, ariko duhabwe gakondo yacu hakuno ya Yorodani. Musa aha Abagadi n'Abarubeni n'igice cy'umuryango wa Manase mwene Yozefu, igihugu cya Sihoni umwami w'Abamori, n'icya Ogi umwami w'Abashani, abaha ibyo bihugu n'imigi yabyo. Abagadi basana umujyi wa Diboni n'uwa Ataroti n'uwa Aroweri n'uwa Ataroti Shofani n'uwa Yaseri n'uwa Yogibeha
n'uwa Beti Nimura n'uwa Beti Harani. Basana iyo migi barayikomeza, bubaka n'ibiraro by'amatungo yabo. Abarubeni basana umujyi wa Heshiboni n'uwa Eleyale n'uwa Kiriyatayimu n'uwa Nebo n'uwa Bali Mewoni n'uwa Sibuma, bahindura n'amazina y'imwe muri iyo migi. Abakomoka kuri Makiri mwene Manase batera Gileyadi, barahigarurira, bahirukana Abamori bari bahatuye. Nuko Musa aha Abamakiri icyo gihugu bagituramo. Undi ukomoka kuri Manase witwa Yayiri ajya kwigarurira inkambi z'Abamori, maze azita inkambi za Yayiri. N'uwitwa Noba ajya kwigarurira umujyi wa Kenati n'insisiro ziwukikije, awitirira izina rye Noba.